Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, les moments, selon les pays, selon les continents, selon les quartiers. Nous allons commencer mes années à rire. Tronje tragarutse mu kiganiro. Aho tuzakuganira ibintu bitatu bitandukanye ariko mbere yuko mbabwira ibyo tuganira ariko manzana n'abasohoze. Oni nari nkoze di. Ngiye kujya ku mujyo tubibuganireho ntabashuhuje muraho neza tumaze kumenyerana rero abo tumaze kumenyerana nyine yitwa Mugwiza Jerry Mugwiza akaba ari umudamu ukora ibintu bijyanye n'ubuvuzi bwa Kinyarwanda hanyuma usibye ubwo buvuzi bwa Kinyarwanda nkaba mfite n'abana ndera nyine mu buryo butandukanye abo ndera banjye bwite n'abo ndera muri I can aho turi ubu ngubu tuvugana turi mu mushinga wa film ariyo turimo kugenda ituma kenshi na kenshi ngenda mbura ni film yatewe inkunga na n'umuryango witwa Africaria akaba ari nyine umuryango utera inkunga imishinga itandukanye nitwa rero Mugwiza Jerry nabibabwiye hejuru y'ibyo by'ubuvuzi bwa Kinyarwanda n'ibyo byo gufasha abana tunakora n'ibintu bijyanye no kureba impano zitandukanye impano z'abana gufasha n'abantu mu bijyanye n'ibintu bashaka gukora baba bashaka guhinga ni byinshi mujya mubibona nkunda kuri postinga ku mbuga nkoranyambaga turabasuje cyane rero mwese aho muherereye abari hepfo abari haruguru abari hakurya y'inzira n'abari hakuno yayo abari mu majyepfo no mu majyaruguru nyine birumvikana mwese turabashuhuje abari hano mu Rwanda abari muri Afurika abari muri Aziya muri Australia mu Burayi muri Amerika mu birwa n'ahandi hose mwese turabashuhuje dushimira cyane abamaze gukora subscribe abakora like ndetse hari n'abakora share buriya uramutse ukoze share wabitwereka ko wabikoze tukagushimira nta mpamvu yo gukora igikorwa cyawe ngo ugikore gitambuke tutabibonye kandi wenda twari kugushimira byihariye nyuma yo kubashimira nababwira ko usibye kuba nshimira abantu bakurikira ibiganiro nshimira n'abantu baza noneho bakaduha ibitekerezo bagatanga ibitekerezo urubuga rwacu kuri urubuga ni I can Ingara Creative Arts Network turi Ingara nyine Ingara akaba ari Ingara z'iminyinya cyangwa se nanone nk'uko twabisobanuriwe akaba ari amahwa amababi y'iminyinya ahinduka amahwa kugira ngo arinde igiti cy'umunyinya kuma uyu munsi tugiye guhera kuri face yoga hari umuvandimwe wayitubajijeho tubaje kuri face yoga uburyo yayikora cyane cyane mu kurwanya iminkanyari yo mu maso ndetse no kwikura burange na byise iroro nubwo yavuze ngo ni iminkanyari ngabyuka niyakibyuka iriya mipfunya iza hano ku bintu twaryamiye wabyuka ugasanga hariho imirongo iriya ntago ari iminkanyari iriya nayita nk'imirongo nyine imipfunya ahantu umubiri uba wagiye uhura n'ibyo uryamiye noneho kamera nk'ahaza ihayishushanya ibintu cyangwa se nanone hari n'abandi bantu bitewe n'ukuntu waryamye bitewe n'ukuntu ubuzima bwawe buhagaze muri iyo minsi ukabyimbirwa mu maso ugasanga mu maso ukabyuka umeze nk'aho inzuki zakuriye bikagenda bishira uko amasoko umunsi ugenda ukura bikagenda bishira biriya bitandukanye n'iminkanyari iminkanyari navuze turwanya dukoresheje Claude Giroffre ni ya minkanyari izanwa n'izabukuru iminkanyari izanwa n'izabukuru ugasanga umuntu hano ahangaha hafatanye na hano ugasanga ahangaha nyine haje ibintu by'imirongorongo bivuze ngo agira gutya akagenda akazana iminkanyari nyine kubera izabukuru amatama agashoka gutya bose nyine ugasanga hajya tubazo ugasanga nyine uruhu rwashize uruhu rwaratendeye
iyo niyo minkanyari mba mvuga hari abantu babayizana imburagihe bitewe n'ibintu bitandukanye bishobora guterwa no kunywa itabi kuko buriya kunywa itabi bishajisha imburagihe bishobora guterwa no kuba warusanzwe ubyibushye hanyuma ugatangira kugenda unanuka iyo urimo nko gufata regime cyangwa se hari izindi mpamvu kimwe n'uko bishobora guterwa n'amavuta yindi urimo kwisiga abantu baba barisize amavuta atukuza abantu baba barisize amavuta yangiza uruhu iminkanyariza vuba vuba izindi byo bishaka ibindi bishaka kuyizana nyine niza bukuru be n'iminkanyari rero bazita ride ubundi ni ride mu gifaransa sinibuka neza mu cyongereza niba ari byo ages isanga cyangwa ibindi kuyirwanya ni ugukora ibintu bitandukanye abari mu bihugu nk'iburayi bakora izo bita plastic surgery plastic surgery iyo bagiye kuyigukorera kugira ngo bagabanye iminkanyari yawe nyine abahanga mu kubaga bahera hano ku gutwi bakamanura noneho bagafata runo ruhu rwa hano bakarukurura bafite ukuntu barukurura rwose ukabona imyaka bahise bayigabanyamo ibi byanga byose bakagenda babaga iyo ushatse bakongereraho udusenda bageni nabonye abagore b'abazungukazi bavuga yuko kuri bo ari bwo bwiza bwabo utungutu mu gihe twe tuturwanya bo baradukunda bakavuga ko ari twiza cyane kimwe n'impfundiko ariko amajigo ntago nzi niba nayo bayavuga ko ari bwiza amajigo hari ibintu byinshi ushobora gukora wenda ufite nk'amajigo cyangwa se amajimbi cyangwa se nanone abandi barabayita amabinga nabwo barayabaga bakagenda bayagabanya ugasanga bagutunganyije neza mu maso bagugira inyiri baguha nyine imisaya myiza irambutse nta muntu rero ukeneye kugira ngo agire imisozi iba ku misozi nyine nta muntu ukeneye imisozi yo mu maso cyangwa se n'ahandi hose ikindi ni hano munsi y'akananwa iyo ubyibushye cyane nyine hari ukuntu nanjye urabona ko yangize gutya biraza hari ukuntu iki ngiki kigenda kikuzurira ntabwo asanga ni kinini wajya unagenda nyine ukabona wagenda maze kubera umubyibuho ijosi abantu benshi nyine bakunda kubituka abandi bakavuga ngo yabaye ikiburabunigiro nyine ngo afite ibikanu n'ibiki ariko nyine ubwo nawe urabyumva ko nta mpamvu kugira ngo wenda upfobye umuntu kubera ukuntu aparanse ze cyangwa ukuntu ateye n'ibimugaragaraho nyine ni uko nk'uko biba bimeze hari impamvu nyinshi zituma umuntu ashobora kubyibuha akageza ubwo azana babyita ngo ni umwingo kijya kumera nk'umwingo ariko umwingo uba mu ijosi hasi ariko cyo kikaza hano munsi y'akananwa cyangwa ugasanga afite nyine n'ipfupfu nk'iry'ikimasa byose bibaho ariko nyine ni ibintu bibaho ku mpamvu zimwe cyangwa izindi kandi ariko bishobora no kurwanywa nk'uko wenda kenshi na kenshi abantu baba badafite n'umwanya ngo bicare babyiteho bamenye ngo twabirwanya gute twabigenza gute fesi yoga rero ni umwe mu miti nyine ishobora kugufasha kurwanya bino bintu byo mu maso byaba ari inyo minkanyari byaba ari n'ibinure biri excessive byinshi ariko mu maso ni ahantu ho kwitonderwa ushobora kuhamasa nabi ukitera ibindi bibazo bitandukanye bishobora kuza bigafata kugira ngo ugiye gukemura ikibazo cy'iminkanyari wari ufite ugasanga witeje ikibazo cyakuviramo n'urupfu mu maso ni ahantu ho kwitondera bahita nk'aha ngaha cyane cyane aho bita muri triangle facial ni ukuvuga ngo habamo imitsi na za vene zo kwitonderwa ntabwo ari ugupfa kuhabritariza uko wiboneye hano rero wenda mushaka kwibaza impamvu mera kuri ibi ngibi by'ubuganga by'ubuvuzi bwa kinyarwanda kwifashisha ibyatsi n'ibiki impamvu mbiheraho ni uko manzirikana ko hari abantu baba badafite megabayiti nyinshi zo kureba ikiganiro cyose icyo ni kimwe hari n'aba badafite umwanya wo kwicara ngo barebe ikiganiro ariko bakeneye ubu buvuzi mu by'ukuri ubuzima akaba aribwo dushyira imbere niyo mpamvu aba aribyo duherewe turavuga kuri iyo fesi yoga ndaje mbabwire uko ikorwa n'ukuntu wayifatanya na yoga na fesi masaje hanyuma fesi masaje cyangwa se masaje du visaje ibintu nk'ibyo ngibyo turaza kuri horoscope y'ukwezi kwa cumi tuze no ku tuntu n'utundi turabere kuko iyi croix de girofle itekwa kuko twari twamaze no kuyizana dore ngiyi hano turayifite y'ifu
kandi bikaba byiza ukoresheje amazi ashyushye amazi nako amazi ya eau minérale nibyo byiza ntabwo ari byiza gukoresha amazi yo kuri robinet hanyuma ikindi ugomba gukora nyine ni uguteka unari namaze kuzana na kano ariko nimo ndabwirwa ko igihe ari gitoya cyane nibidakunda ubwo muzabibona mu kiganiro kizakurikiraho uburyo bitekwa n'uburyo bikoreshwa reka twihuse kuko face yoga ariyo nakozeho ariyo navuzeho reka twihuse abariyo mbereka cyane kurusha ibindi hanyuma tuvuge no kuri horoscope y'ukwezi kwa cumi wenda n'utuntu n'utundi nka kamwe cyangwa tubiri face yoga rero ugomba kubanza kumva uri relaxe mpamvu mfite n'inkorora muri ino minsi sinzaho nahuriye nayo kunyagirwa n'iki bon urabanza ukumva ko uri relaxe ukabanza kumva ko aho wicaye wemye neza ukabanza ukumva ko wemye neza hanyuma kuko hari aho uri buze gukoresha intugu hari n'aho uri buze guhindukiza intugu guhindukira gutya n'ibindi niyo mpamvu ugomba kwicara kumva ko wemye neza n'umugongo ukumva ko uri muri degere yawe 90 buriya umubiri wacu urimo geometri iteye ubwoba n'ibintu byose ni imibare nta kantu na kamwe kadakurikiza imibare iyo mibare idahuye nibwo wumva ngo umuntu yarwaye yarembye byageza ku rwego rwo hejuru akanabura n'ubuzima kuko iyo geometri n'imibare na numerologi byose biri mu mubare na numerologi se buriya numerique ibintu biri numerique nyine biraho ngo by'ibirimo biba bigenda bikorana buri cyose gihereza ikindi nuko nk'uko bimeze kuvuga ngo ku ruhu rwacu hari amamiliyoni y'amabakiteri ariko utabonesha amaso wowe icyo ukora rero naberetse ko nazanye na olive oil cyangwa se huile d'olive icyo ukora kugira ngo ubashe gukora face yoga mu gitondo nakubwiye ngo byaba byiza ubifatanyije na massage yoga massage nyine yo mu maso face massage fata rero kuri ano amavuta urabona ko dushyizemo urutoki urunguru rusumba izindi musumba zose ugashyira ku kiganza tuvuta duke cyane ntabwo ari ngombwa twinshi hanyuma ugahuza izi ntoki zombi ugahera cyane cyane ku bitsike nibyo abantu benshi bakunda kugiraho ikibazo ugakora ku buryo ugenda utambika ahangaha burani nk'aho ntangiye masaje yo mu maso masaje igamije kugabanya iminkanyari ugafata gutya ukagarura ukamanura hasi ukagenda ukora ku buryo umasa ahangaha mu gahanga hakunda kwibasirwa n'iminkanyari ukagenda uhamasa ubishoboye buriya nubwo nsa nk'aho umereye hagati kuvuga ngo iyi huile d'olive ubundi biba byiza iyo uyikoresheje uyikurikije kuri crudo girofe ariko akanya ko kuyiteka karabuze akanya ko kuyiteka nari nazanye na keto kugira ngo tuyiteke bambwiye ko nta mwanya dufite kubera ibyo nababwiye turimo hanyuma ugahera kuri hano munsi y'amaso ugasiga na hano ugasiga nababwiye ko abakora chirurgie plastique cyangwa se plastic surgery bakoresha gukurura kubaga hano bakadoda noneho bagakurura noneho nawe ikintu ugiye gukora umera nk'ukurura ugira gutyo ujyana hano ibingibi nubireba wenda ukaba hari ubundi buryo ubizi utwungura igitekerezo abaguru ni ukuvuga bariya bigisha b'abahinde bo muri buddhisme bamwe bigisha ko watambika gutya abandi bakigisha ko bibaye byiza wazamura gutya kandi njyewe iyo nzamuye gutya numva aribwo nduhutse kurushaho kuko numva no muri nyiramivumbi ni ukuvuga ngo urafata kino gikumbi bino bikumwe bibiri ukabishyira hano hejuru y'imisaya gatoya noneho iyo uzamuye gutya uhita wumva ari n'ukuntu ndimo kuruhukamo wenda n'uko ndimo kubikora nanavuga ni ukuvuga ngo hano hari n'uburyo niyo umutwe urimo kukurya bikorohereza wumva byoroshye rwose ukumva
harukundimo kuruhukamo iyo uzamura gutya ni iyi ngi ni face massage turimo gukora ariko turaza kunayihuza na face yoga face yoga face yoga ni ukuvuga ngo hano ahangaha mwabonye ko nakojeje intoki ebyiri zonyine urutoki rumwe mu mavuta kugira ngo intoki ne kuzishyira ku mubiri ngo zikubeho wenda n'urube rwacika ikintu ukora ugira gutya ukamanura ku zuru nabonye ko hari abantu basigaye bafite n'udukoresho bakoresha mu kugorora amazuru ugira gutya ukamera nk'ugorora izuru ariko noneho ugasa nk'ugorora ibiganza hano ukagarura ibiganza munsi y'amaso ukagira gutya none iyo ugeze hano izi pome zo iki kiganza cyose kigeze ku matama kigeze ku matama ntabwo ukomeza ngo ugende inyuma nk'ugenda ku majigo cyangwa ku mabinga ahubwo uhitumera nk'ushushanya uruziga uzamura ku matwi sinzi niba ibi ngiye muri bubyumva ni ukuvuga ngo ahangaha hari imitsi uba urimo kugenda ukurikira wenda ntabwo wahita uyumva ariko byaba byiza ngo ugiye nko kuri Google kare ukuntu iyo mitsi ihana ibikoze ugira gutya ukamanura hano gutya usanzwe ufite ukuntu wisiga ukamanura gutya ukamanura noneho wagira gutya ugahita uzamurira iki kiganza hano ugasubiza inyuma wasanga yenda ariko usanga bisiga cyangwa ugira gutya gusa ukarekeraho ukumva nubyo ngibyo ntacyo bigutwaye gusa iyo ugize gutya ukagira gutya wumva n'ubundi hari ukuntu byivangavanga no mu bwonko buriya reka mbabwira ibintu byose dukora isogonda ku rindi umunota ku munota bigira uruhare rukomeye cyane mu mitekerereze yacu ibyo ngibyo wenda ni ibintu ntashobora kubasha guhita ngusobanura nonaha ariko nawe byiyumvishe yumvisha umuntu umaze gukaraba noneho yajya kwisiga amavuta akabikora mu buryo buri gentle ni nabyo mpamvu buriya abanyarwanda bajyaga bakubona urimo kugenda bagahita bamvuga ngo uriya arashibaguza ni gutya na gutya na gutya uriya nawe agendera inka ni gutya na bifite icyo bivuze byose sibyo ntabwo ari ugushaka kugira ngo wenda byinjiremo cyane bya kinyarwanda ariko byiyumvishe umuntu ufata amavuta akavuguta gutya vuba agahita agira gutya ubwo nibwo urimo gushyira n'akajagari mu mitekerereze yawe no mu bwenge bwawe no mu mikorere yawe yose biba byiza iyo ubyutse kare ukiyuhagira witonze ugafata umwanya wawe ugatekereza kuri uko kwiyuhagira kwawe ugafata umwanya wawe ugatekereza kuri uko kwisiga kwawe ukisiga utekereza ko uko kwisiga atari ukugira ngo gusa ukunde wikize umwera ahubwo kurimo gukuraho n'iminkanyari ariko ubishyira mu bwenge bwawe ukatisha ahangaha wongera ugenda ukatisha ugenda uzamura umanura utuma amazuru amera neza nyine wongera ugira gutya ukora ku buryo utungutu twa hano hari abantu usanga bafite n'ibinure mwaha ukora ku buryo ubikuramo ugakora ku buryo ubikuramo ugacishaho igikumwe ugatambika ukagenda ukazamura inyuma noneho ukongera ugafata mu bintu ugafata muri nyiramivumbi ukongera kuzamura ukumva ko hari ukuntu urimo kugenda uruhukamo neza ya mavuta agenda ariko agenda yinjira no mu ruhu uzamura iyo ngiyo ni yoga massage cyangwa se face massage ariko hariho uburyo bwinshi utungutu ni ducya gusa nkweretse nawe ushobora kugenda ukajya gushakisha ushobora kubona n'abandi babikora uburyo umenya ngo bigenda gutya kumanura gutya ugahita ugenda gutya ugahita uzamura ku buryo wumva ko iyi minkanyari wayigabanyije neza ukayigabanya aha iyo ngiyo ni face massage hanyuma face yoga nabyo ntabwo ari ibintu bigoye cyane cyane nk'abantu wenda baba mu nzu wonyine nta wundi muntu babana cyangwa se ugasanga abantu mubana ntabwo murimo kuvugana cyane muri iyo minsi abantu mubana byaterwa n'impamvu nyinshi face yoga ni ukuvuga ngo
murabizi ko yoga yoga no buryo bwo kwihuza n'isanzure ubundi bivuga communion cyangwa se nanone union ariko none hano ugiye gukora iyo yoga nyine ukoresheje face icyo ugiye gukora ni iki rero ugiye gutuma mu maso hawe haba hagira kwihuza n'umuremyi niba ariko nabyita ubundi umuremyi atwifuriza kwishima si byose umuremyi atwifuriza kwishima no kuvuga ko ikintu cya mbere uzakora n'ubushize rero nababwiye ni uguseka kora ku buryo useka uragira kakora ku buryo inzasa yizerekana karambura nabwiye kuri buze gufatanya face yoga arukorera face yoga gusa ntashyiremo yoga massage ntashyiremo face massage ah ndiko bivangavanga murambabari hari ukoresha iyi face yoga yo kurambura imitsi yo mu maso gusa hari n'ufata n'ukora ku buryo akoresha n'intoki cyane cyane ko ntacyo ziba zirimo gukora akabihuza ubwo rero ni ukuvuga ko uraza gukoresha face massage noneho ukore ku buryo usetsa umubiri wawe donc usetsa n'umunwa wawe uragira gutya ndabyo nakwerekaga urabona ko bije noneho mu rwego rwo kugira ngo n'uyu munwa gakara kurya wumva umwenyuye ishimire ko iminkanyari igiye gushiraho ishimire yuko guhera uyu munsi utazongera kugaragara nk'umukecuru ishimire ko utazongera kugaragara nk'umusaza face yoga rero ikorwa kwinshi nyine harimo exercice nyinshi ariko izibanze ni nk'eshatu cyangwa eshanu aho ugira umunwa ukawujyana mu ruhande rumwe ukongera ukawujyana mu rundi ako mwavuga ngo ni ukuneguza iminwa ukagira gutya cyangwa se nanone ukazamura iminwa hejuru ari nako n'amaso yazamura akareba hejuru wongera hanyuma ukayamanura hasi ntabwo mwavuga ngo abantu baba barimo gukobana kandi ugakora ku buryo wumva umeze nk'aho wasamye ku buryo no mu nzasaya ubyumva mu magufa ya za mashwara ukabyumvamo nuko hano hahita hamera nk'abyinda hano hameze nk'imakasi bakinguye ni nako ushobora kubikora wasamishije umunwa ukabyumva ko hano harimo amagufa hano arimo gukora uko ayo magufa arimo gukora ni nako amanukana imitsi akanamanukana n'uruhu nyine rwa hano rukabasha kutagira iminkanyari haguma muzabibona abayisilamu barimo gusenga cyangwa se no muri budisime nyine muri yoga bibamo bagira igihe cyo guhindukira akareba gutya akongera agahindukira akareba gutya abafite byinshi n'ibijya akomeza avuga ibyo ngibyo ntabwo bijyana ino mitsi y'ijosi gusa ahubwo kubera ko aba ari igihimba kiri kureba hano imbere agahindukira gutya hari ikintu bifasha mo hano muri uno mutsi w'ahangaha w'inyuma y'ugutwi akagira gutya cyangwa se akongera akagira gutya ukabona ko hari ikintu bigira noneho ahandi hantu ushobora kubikora neza ni bya bindi nakweretse bya face massage nakoreshaga amavuta ukora ku buryo kuno kuboko uku nguku ukoresha ukujyana hano kugakora dogere 45 noneho uku nguku kwa hano ukakugarura muri uru ruhande kwa kundi abana bajyaga bababwira ngo bakore hano barebe ko bujuje imyaka 7 iyo ubikoze ibi ngibi ukazamura hano gutya uhita wumva hari ukuntu uruhutsemo ni nako bigenda ukabikora ukabara nk'inda 5 1 2 3 4 5 ukongera ugahindura kuno kuboko ukakujyana ariko wumve kuri relax wumve ko utikomeje hanyuma ukazana kuno kuboko kundi nyine wahindura urundi ruhande ukongera ukazamura hamwe
kugira ngo wumve uruhutse wumve bya bihenehene bibyuka byabyimbye bihita bikira ako kanya bihita birangira nabwo wakomeza kumva uri kubabara pardon reka rero twihuse kuko iminota ntabwo ari myinshi cyane dufite reka twihuse turanga ko kuno kwezi kuducika tudakoze ibyo twabemereye bijyanye na signe astrologique ya kuno kwezi birumvikana ko signe astrologique ya kuno kwezi itangira le 23 z'ukwa 10 ikageza le 22 z'ukwa 11 ariko hano tugomba gutangira ku bintu byibanze kugira ngo noneho uko iminsi izagenda yigira imbere tuzagende tubabwira ibya kuno kwezi kwa 10 ndetse n'abantu bakurimo n'ukuntu bimeze kugira ngo wimenye mu bijyanye n'akazi wimenye mu bijyanye n'urukundo wimenye mu bijyanye n'imibanire y'abantu bisanzwe wimenye mu bijyanye n'urubyaro wimenye mu bijyanye na byose ni ukuvuga ngo buri gihe uko tuzadukora ikiganiro tuzadufata nk'iminota 5 cyangwa 10 dukore akantu ka summary cyangwa se akantu nyakita samarira gatoya umenye ukuntu wakwitwara niba waravutse muri uko kwezi turimo abantu rero bo muri kuno kwezi nk'uko nabikubwiraga tariki 26 z'ukwa 10 kugeza 22 z'ukwa 10 baba ku kimenyetso cyitwa Scorpion aricyo signe astrologique ni signe du zodiac hanyuma ibyabo rero barakubwira ngo ibye ni umukara cyane cyangwa se nanone umweru cyane ntakuvanga nkuvuga ngo niba ari mwiza cyane niba ari mubi cyane nuko nguko bakakubwira ko bumvira habiri ari nako bababariza habiri ariko ibyitwa Scorpion nyine bimeze wenda ntagaru gusubiramo ibyo rero ababwiye ejo bundi ahubwo ndagira ngo mwumve n'utundi tuntu tugiye tumuriho uyu muntu niba mubana nuvuga rero ngo abasha kugusoma mu mutwe muri kuganira kandi abasha no kuvumbura ibyo wamuhishe nubwo atahita bikubwira ako kanya nta kintu bajya batinya ahubwo bakunda gukora ibintu bimeze nk'aho bibujijwe nuvuga ngo niba ari umwana wawe ukaba waramubyaye muri ayo mezi menywa ukuntu ateye umenye ukuntu ugomba kuzajya umutwara niba yaravutse itariki hagati ya ziriya tariki nakubwiye jya wirinda guhita umubwira ngo ibi n'ibi birabujijwe kuko bameze nk'abantu nk'abarebelle niba ariko nabivuga ngo bameze nk'abantu badakunda umuntu bategeka ntabwo bakunda umuntu bategeka ngo uze kuza kumubwira ngo ukora biriya ngo ugendera kuri aya mategeko ngo arakubwira njyewe niba hari n'amategeko nanjye mfite ayanjye bwite ntabwo uri buze kuza kumutegeka ibyo biboneye we akora ibimunogeye ibyo abona bimubereye mu nyungu ntabwo akora ibiri mu nyungu zawe wowe ibitari mu nyungu ze ntabwo ashobora kubigukorera hanyuma ikindi ni loyike son image ni ukuvuga ngo afite ukuntu ntabwo ari loyike nanditse nasomye ibyo nanditse ariko byane soigne son image afite ukuntu aba ashaka ko isura ye ibiri clean imbere y'abamubona bose akunda kubona ko image ye isa neza ni wa muntu ewana uko abandi bamubona ndetse no kuba bamwemera ni ibintu yitaho cyane akabifata nk'igihe cye kugira ngo utaza kumubwira ngo aka kantu kanaka ntabwo wamwemeye ku mpamvu izi n'izi n'izi uwo ni umuntu uri ku cyapa cya niba ari ku cyapa ushatse atuye ngo ni kuri ibi byapa niko zihe n'abahungu bamwe bavuga kuri Facebook ngo ni ku byapa ngo ku kimenyetso cya Scorpion ewa nahangayikishwa cyane n'ukuntu agaragara inyuma n'ukuntu abantu bamubona bityo irusuwanye soni maje akora ku buryo isura ye iba yera de yatanga ibyo afite byose yatanga ibitambo bitabarika ariko ntihagire uwo bari mu rwego rumwe ugaragara ko amuri hejuru ibi ngibi twari twabivuzeho mu kiganiro cy'ubushize hanyuma ariko iyo bibaye ngombwa ko agwa abyuka vuba cyane
abyuka vuba cyane urumva ko bifitanye uburiye naye kwa gusonya image ye ntabwo ashobora kugwa ngo agume hasi yaguya byuka byutse akora ibishoboka byose akayita byuka nyine kurumva idwasonye son image hanyuma na abantu bakora cyane ils sont très ambitieux bahora ni ndoto bahora ni ndoto ahora ashaka nyine kugera mu bintu biri biri hejuru ikindi kintu ro bagira nta muntu bajya bizera nta muntu bajya bizera kandi nabo nta muntu bajya basaba ko abizera ikindi gisigaye nuko yigira ku makosa ye yakosheje akora ibishoboka byose agahindura utari waromarika ko yakosheje akora ibishoboka byose agahindura utari wamenya ko yakosheje bibaye byiza ubwo no kuvuga ngo hano hano ndagira ngo wenda cyane cyane nk'abantu bafite abana bavutse muri kuri akwezi muri kuno kwezi mujye mukora ku buryo mubigisha donc wumvise ko aba mwiza cyane kimwe nuko ashobora kuba mubi cyane bisobanuye iki rero bisobanuye ko ugomba kwigisha uyu mwana ukamuganiriza ukamuba hafi bishoboka kuko aramutse gucitsa akaba mubi ngo ntagarurire ntagarurire wowe kora ku buryo umugira mwiza cyane anga rero niba agwa akabasha guhita ahindura umuvuno kugira ngo utaromarika ko yaguye wimwereka ko yaguye umva kano kantu hari abandi bana baba bashaka tuzabibona mu yandi masinya astrologique yaguye ashaka bamubyutse bamuhoze bamubwire ihangane icecekere on aceceke nabona nta bamubonye umva nibishaka bizageze ejo uwo nguwo wa Scorpio we rero uwo nguwo ushaka ko bamwitaho abashaka bamwiteho bamwereke ko yaguye banamuhoze uwa Scorpio we abyuka vuba vuba ntagashaka yuko unamwereka ko wabonye ko yaguye ubwo rero uwa yari umwana wawe umenye ukuntu ugomba kujya umutwara niba ari umugabo wawe niba ari umugore wawe akaba ari kuri iyi sinye menya ukuntu ugomba kwitwarana nawe noneho nubona hari ikosa yaguyemo irinde guhora umujombe igiti cyane hari abantu mubana hari abantu mubana ukabona bameze nk'intumwa ukabona bameze nka gatuma umva wana cari hepfo ugasitara agahita aza kukubwira wasitaye nawe se wasitara urumva aho ngaho urimo uramublesa we yashakaga ngo nasitara akore ku buryo bidahita bigaragara ko yasitaye ariko sasa wuje kumubwira urasuze ugize gutya ugize gutya ibyo bintu biramubabaza bikamugusha ahantu ku buryo ushobora gutuma ahubwo noneho yangiza ibintu byinshi kurushaho nubona ko akosheje sa nk'umwima amaso wirebere hirya wigire nkaho utabonye ko yakosheje nawe kubera ko ahora ashaka gusuhanya son image arakora ku buryo biza kuba bigaruka mu nzira abiryoshye ntuze kurabukirwa ko yari yaguye ahangaha mangira ngo tumenye ukuntu tugomba kuzajya tubana n'abantu bacu ndetse natwe ukuntu tugomba kwibanira kuko niba usanga mu by'ukuri waravutse muri kuno kwezi nimvuga kino kiganiro ibi ngibi nkabivuga ukabyiyumvaho menya ukuntu uteye umenye n'ukuntu ugomba kuzajya witwara ikindi rero iyo afite imico mibi akabona ko iyo mico ibabaza bakunda umva yakwemera akarara no mu buvumo asenga yakwemera akajyana za kanyarira ariko iyi mico akayihindura kubera ko ahora ashaka gusuhanya son image ahora ashaka koza isura ye bityo abantu akunda yabona bababazwa n'imico afite tuvuge niba yarisanze anywa itabi tuvuge niba yarisanze anywa ibiyobyabwenge azakora ibishoboka byose nabona ko abantu babana nawe b'inshuti ze bibababaza azakora sevrage ibyo bintu abireke ni ukuvuga rero ngo wowe umuntu ugira amarangamutima wakagombye gukora ku buryo amarangamutima ye uyitaho niba ari umwana wawe niba ari umugabo wawe tubeho dufashanya hari n'undi muhanzi waririmbye ngo tuvurane abavukana baravurana ntibavushanye yes nibyo ngibyo ni ukuvuga ngo aho kugira ngo uhore umureba umubwira kigira amarangamutima nubona afite ukuntu yarakaye cyangwa se afite ukuntu yababaye cyangwa se afite ukuntu yishimye utangire kumujomba ibikwasi ya mwegere umuganirize mwereke ko wifatanyije nawe ari fragile iyo akomerekejwe ntapfa kwibagirwa agira inzika uyu muntu wa Scorpion agira inzika ibyo ngibyo bimenye niba ufite umwana niba ufite umugore wavutse muri kuno kwezi
hagati ya 23 z'ukwa 12 z'ukwa 11 muzirikane umenye ko ntabwo ajya apfa kwibagirwa umuntu wamuhemukiye bityo mwiteho muganirize mwegere cyangwa se nawe niba ari nakumeze ubwo nyine uzajya umenya iyo nzika yawe nazi nizajya ibyuka uko uzajya ubyitwaramo yifuza kubaha no guhabwa agaciro gukundwa no gutinywa arabikunda cyane ku buryo iyo ibyo bintu bibuze amera nk'inyamaswa yakomerekejwe iyi ngiyi ihita yirwanaho igatangira kwishakira uburinzi bityo rero ikintu kimubabaza cyane niyo atakaje ubushobozi bwo kugenzura ibintu runaka yari asanzwe afiteho ububasha ahangaha rero ni ukuvuga ngo iyo ari umugore agira ukuntu abyitwaramo iyo ari umugabo nabwo agira ukuntu abyitwaramo ubwo nabyo tuzabigarukaho kuko hano barakubwira ngo iyo ari umugabo aha agaciro gakomeye cyane abantu b'igitsina gore akifuza ko bamuba hafi mu buzima bwe kubera ko bamwubaha nyine kubera ko abagabo batamutinya batamugirira iki gikundiro nk'uko bimeze ku bagore ubwo rero ni ukuvuga ngo ubutaha tuzahita tureba impamvu niyo tubonye yuko iyo ari umugabo aha agaciro gakomeye abantu b'igitsina gore mu buzima bwe ikinini abakundira ngo akaba ari uko bamushyigikira uko abyifuza bitandukanye no ku bagabo ubutaha tuzareba umugore wa Scorpio noneho bimeze gute umugore ufite signe astrologique ya Scorpion bwo biba bimeze gute hano rero tuzahara kandi kagingo tuzaheraho turebe niba ndango umuntu wese yisuzume ese ibikorwa byawe byemerera imbaraga z'ijuru kugushyigikira mutumutuni nene navuze ko tuza kuvuga kuri uriya mukobwa babwira ngo asanga aganira amasegonda atatu bikamunanira iminota itatu mu cyongereza bikamunanira kandi yarize indimi ariko reka wenda twe tubitindaho cyane hanyuma ari n'undi nabonye nawe uvuga ko arya kitchen yari ku mazi ariko ubanza ari uwakiruriye bya bindi biba bigenda bigaruka yes hanyuma reka wenda tubasezere mbere y'uko tubasezera tukababwira ngo ni ukuri mutubabarire mudushyigikire mudufashe mudushyigikire kudushyigikira nta kundi ni ukudutera inkunga y'ibitekerezo ni ukuza ugakora subscribe ugakora share ugakora like ni ukuza ukavuga uti ibi bintu ndabona mwabikoze nabi ukatugira inama y'ibitekerezo murabona ko ndi kuri pressure ndimo ndirukanka turimo turabakorera filime noneho ahangaha twaricaye turabitegura ba filmmakers babimenyereye n'iki babirimo ubu ni babandi imbere barimo kunga batigira vagira vuba tugende ndagira ngo rero muzabyitabire muzabibe hafi muzabishyigikire tuzabereka uburyo muzabishyigikiramo Ingara Creative Arts Network ICANN turi kumwe muri ibi ngibi bijyanye n'imiti ya Kinyarwanda muri ibi ngibi bijyanye n'ibi ngibi dufasha byo kugira ngo aba bana bazamuke batere imbere nyamuneka dore turabyina tuvamo bo bajyamo sinzi ukuntu babivuga mu Kinyarwanda bavuga ngo ehe turarenga bahinguka rero dukwiriye kubashyigikira kugira ngo tuzabasigire iyi si imeze neza mwakoze cyane gukurikira iki kiganiro nge nitwa Mugwiza Jerry ini ya ICANN TV ngwino ujye dukomeza dushyigikira